Yo match igenda abafana batishimye cyane. Ya Faraga bari bishimye Kubera iki? Abasifuzi bakoze uko tubivuga ngo rago tuze ngo amategeko guzeto ariko uwo muntu uvuga ngo ntabwo umuntu irigaragaza buri tegeko rya buri mwaka iyo FIBA yasohoteye bro ndarisoma na n'ubu mfite PDF ubu nari bro inunuze Adonis yakore yo kirya abantu bose bibuka byonyine ku munota wanyu bari barangije mu segonda 40 bari mu amanota 6 kipe irimo gushyuhana yego nta munota menshi Adonis nitumuzi nako boss nitumuzi atsinda amanota 10 mu segonda 40 sibyakoreye aperi muri nuze muri phase muri rege ntago babishaka ko babikora. Adonis yamukubise tackle wana nko muri ari no kujya kuri game ari we last defender no batubona bimana ball sibura abasifuzi bara iyo call yagomba kuba intentionnel faute intentionnelle kagenda gashukana n'umupira ukabwabo that nuko byagomba kuba ariko reka mubwire ibyo byari byanyuma reka nangire karta ya mbere byatangiye nta kibazo gihari urumva karta ya mbere nta kibazo cyari nanjye subiramo match mu bandi na gatatu subiramo match gatatu urumva karta ya mbere rege ari hejuru nta kibazo gihari umuhungu wanjye abona ntago bibaho hari umuhungu witwa Shema mu arbitre w'igikara mugufi uwo mugabo ndamushaka wa mukoreho investigation kuko iyi match kuno yayikinye bikamubwiza ukuri yarayikinye yarayisibiyase yarakuno yayikinye birarenze cyane. Hello, we back again. This is the Buzzer Pod episode ya kanga ya 21. Akuri vende? 21. 21? Yeah. No, 22. Man, this is a typical guy podcast. Yeah. Ziko yindi kureba. Ari di podcast nabonye. Nako yone y'abakobwa. Nabonye barakoze ngo 1 year anniversary. Hako twagombye kwikora. Twakoze umwaka ariko ngiye twatangiriye. Yo tariki sinyibuka nzoja checking and nakubwiye yo this is Kabey yako bisanzwe nanjye niruhiriye. Komeze rero nandi makuru yacu bisanzwe makuru arahari cyane ngewe numvaga twatangiraga rwose kuri I don't know relationship ya kuko ndakeka ko abantu benshi batabyumvishe neza numva twakubitaho nka kari cap gatoya kavuba tukayatubibamo like last time tukwavuze kuri relationship hagati ya Ferwabana na teams. Yeah man. Ngewe reka twibandeho gatoya kuri kizatuma ama teams abona amafaranga. Yeah nabigaritseho ubushize navuze ni amateam nahandi hana abonera amafaranga cyane hano mu Rwanda niho turi yego nahandi hana ashobora abona amafaranga yakure mu partners no mu kampani akomeye nk'urugero gena tagurugero wenda bavuga ni Orion ifite umuterankunga Winabet nta n'ikintu na kimwe cya Winabet niyo ya mafaranga Orion kugira ngo babambare ariko iyo visibility ku muterankunga ntabwo ihagije kuko ku match za Orion iyo umuterankunga abonetse ntabone visibility yagije ntagashobora gutanga amafaranga menshi kugira ngo atanga amafaranga menshi nuko abona visibility ihagije kandi kugira ngo iboneke nahandi yaba itari muri branding natabona amafaranga nta cingika wabona cingika yoboye muri rebound sibyo nta cingika wabona na stabs uzabona uzimpamvu bazongera basubire muri ya team itsindwa ngahe 100 ninde uri guhomba uri kugaragara isura mbi Ferwaba of course so ngewe kuko na boss we niga nta mafaranga azaba I know none byangere amura amafaranga yo kwishyura abakinnyi bibi bibazo isura ya shampiyona ya chipe isura Ferwaba nyine the thing I was saying ni gutya
urumva turabizi ko nta teams n'imwe nta team n'imwe ibona revenue ntayo turetse muri basket yaba kuri star yaba muri endorsement yaba muri media yaba iki nta n'imwe sibyo hagagombye kuba collaboration direct na Ferwaba hagati ya Ferwaba n'amateams sibyo nimba Ferwaba ifite umuterankunga twarabibonye kuri match Cedric yashiragaho agashira nabonye ariyo nimba ari na bet power na neb DJs voilà ibyo nibyo twabonye kuri Ferwaba it's okay they are getting some money it's okay kuri bo nyine kubera organization nabo bakore neza ahubwo sponsorship karakenewe it's okay rero mu teams atabona revenue sibyo yaba muri ticketing yaba muri media yaba muri endorsement like gucuruza amajezi and everything nimba badashobora kubona ayo izo revenue babareki rero aho bakura revenue ariho RCSB kene kuba irakenewe kubona branding hanze igihe yakinye sibyo nago umuntu mubwiye ngo ajye kwishira ujya atakinye no winners bet igomba gushira branding za Orient iyo yakiriyeyo Patriot ifite waka ifite birthday sindi masumi kirimo nimba bakinye nani za bana zabo zirakenewe aho ngaho for free kugira nabo sinakira cya for free kuko amafaranga yanuze amafaranga ya revenue kuri match ntago bayabona reka none equipe uzatera imbere gute ibi bintu byo kuvuga ngo aba membre bazagenda bashiramo biri kugenda bicika to be honest na team izaba muri pro ari aba membre gushiraho team izaba ni muri pro ni equipe ishaka kugira business sport na business umuntu ushinzwe marketing muri Ferwaba bino bintu yakogombye kuba byumva ndemo ama equipe abona amafaranga demo na league komera ni demo de league komera demo federation izina ryiza byumukiramo mu gihe amakipe azahora kimwe kubera ikibazo cya branding nawe company fite company yanyu nshaka gushoramo amafaranga ntago ngiyewe nashora mu ikipe ya basket ariko rero wowe iyo uvuga kuri ya buri munsi ni nka deja wowe uri kuvuga kugira basket ikundwe ukavuga ngo na wowe ahubwo bakagombye gushishikariza urumva ayo ma companies urumva agakora iki agashora mu teams rero mugire none icyubereye aha ngaha nuko uwigisha ayo ma teams how kubyaza umusaruro iyo sponsorship babonye ikibazo rero ni kimwe ayo ma equipe cyose ngimba numva ayo ma equipe ziga nta handi hana ma equipe I don't think they do and nukaba we need kubegera kwanza kababwira babyanga rero sibye bare ntirigwibera hano ha yego ujyona kuno aba branding hano uzi Rwanda ibya yuze hano visit Rwanda bimeze cyane izi za MTN ukuntu bimeze za Nike zica hano none do you know why branding barayuba no uzimamvu uzi kwinjira Petit Stade kubona nta cyapa na kimwe nyine listen uzimamvu none bisa nabi nyine umva nyine uzimamvu bigenda kuri rero bar ihereza almost everything kuri amatem so urumva kuri bar kuba ya brandinga kuriya revenue zose nibwo zayigaruka ariko there is some abanama teams nayo amafaranga yo kwitegura baba babishyira motel contrairement n'amakinyera amafaranga baba nyine bashyizeho minimum barya ni bashyizeho standard nyine minimum wage abakinnyi mukina bara ugomba kuba afite urumva ibintu byabo ni nabo ba branding ibintu byabo ko ni nabyo babyita ariko oya ni impamvu niko na revenue ntago bayifata bonyine n'ama equipe voilà ahonga muri federation bayikuriye nanjye najya kubashakira abanani kugira ama teams yose profite kuri izo sponsorship sibyo nkwereke reba ni ibintu bisanzwe bikorwa muri za NBA baba bafite Golden State yambara ku 10 ni kuri iriya company y'abayapani buri nuze yose bifite nuze uburyo branding bro nuze zabo rero impamvu turimo kubivuga kakanya kugira ngo ama equipe abone amafaranga shampiyona izakomera izaryoha abafana baziyongera kubera ko karite mu kibuga ni sawa ibaze Orion dafite nuze Chinchka na Stars yameze azomkazi yica hejuru imbaye kayica we nusige najya kureba nta muntu wajya kureba we mu kibuga Stars ibintu byose ni entertainment umwambwire Stars atuma nza kureba match Chinchka atuma nza kureba match ko ndareba match muri Orion abafite amanota 20 nangaye
abakinnyi bacu basanzwe utsinda menshi atsinda wenda nk'iki hajya yitwa Damaria Franklin atuma wo murazamuka atuma njya kumureba like there's no disrespect ku bakinnyi bacu bari local ariko urwego rwabo n'abakinnyi baza ubu ngubu urabona ko bari hejuru. There is no disrespect tukuvugisha ukuri anga barabizi neza sibyo. So umukinnyi w'Umunyarwanda w'Idistenga umuntu yajya kuri news ariko right now bona batipe baza hano mu Rwanda urwego rwabo let's talk about game capital. Tuvuge kuri match capital yabaye ubushize. Kuri match capital yabaye. Branding wabonye ari ibyo nakubwiraga. Okay, Apple tubyumve Apple ntago shaka brandinga. Yeah. They have money. Ariko nayo branding sinabonaga bambara Horizon kera. Byari kera nyine ubu bari bonyine but they have money. Reg nabo na kintu bafite. Ntago bacyambara Prime. Jazz zari za kera byari twavuga. Byari rumba Reg nabo they are loaded. They don't need that. It's okay. Ariko Tigers na Orion bari bakinyi. Orion niyo yari agomba kuba hari. Bana zawe na beza agomba kuba zihari. Thank you. Rumva. Ikindi yereka mwereka ikintu cyambabaje muri aya match capital. Game ya pe na nuza na Reg ufashe uhantu bikije mu 10 barabitanze. Man kuki utatuzanira umuhanzi ufatika muri abana like fuck them kids man. Bari abana ntabwo man rwose wapi bashake nimba ari crew izi kubyina izibyina. Okay man. Nimba umuntu wamwishyuza ibihumbi 10 mu entertainment ifatika zana umuhanzi nimba ari Kivumba za duesho nimba ari Kevin za duesho cyangwa uzane crew nimba za akuribuka amaza kwese kibazo barabana ntago ari entertainment uzajya ubazana kuri zino matches zisanzwe match ni capital dukeneye show man. To be honest ngamwiza muri dukeneye show of time kereka wumvishe nk'abafana ndugoro bari ni cringe bira ni cringe man kurusha uko biri entertaining. Aya Jesus nimba we wishyuze mani match tiki ya makiya ni 10. Abantu bari muri VIP bicaye ku ntebe z'inyuma bazanira umuhanzi ukomeye. Ariko byo bintu wamugani ari abakobwa sinzi nimba bitwa bazanira umuhanzi ukomeye tuzi cyangwa se ushaka abantu babyina turahenda ari twari tubizi kabisa ubona ko tuzi kabisa ari uducia leaders. Rega natwe gabo baduhenze ku matiki. Anyway, icyo kintu rwigere kuvuga kirumvikana. Zana abantu uretse nanuzana niyo show muri half time tubona indi show. And the thing nimba wimeje kutwentertaining. And the thing listen, ndashaka je vais mettre les points sur les i. Urumva? Nimo uri kuvuga gutya. Umuntu uzabyumva muzima azumva ko you want game zacu ziba entertaining, sibyo? Umuntu akabaze akuruwe na something like how I'm going to have fun. Ndege na pe ni match ikomeye cyane kandi byose birakenewe kutuzanira man half time kuryo half time igera abantu ngo nashaka kwisohokera sibyo wa mugani tanga match wanayihenze n'aba DJ muduhereze shobora abadije abazana nangwa baje kushira mu muziki ngo kuna abaduhereze show man zana umuhanzi ufatika zana Kivumba zadukubite show kuko ari nuko sinzi abo bari zana nawe riga niyo match wishora ntago ndi kuvuga ngo turebere kuri NBA 100% ariko twafata basi na 10% nyine twafata na 10% yako bakora akantu gatyo karoroshye cyane like n'utwakumanza ari indirimbo zeshatu birangira agenda zaho ngaho nabyo birumvikana yani match capital ituzanira abana bari rwose bazakura bagire platform ariko aka kanya kuri stage ntago baragira kuri yanjye. So iriya match rero yari match ikomeye cyane Reg Apple yarangiye itsinze Reg Peri yatangiye bakubita abona ko ibarusha batangiye Reg yatangiye bakubita habamo Reg yatangiye muri nuza ariko warayibonaga ndashaka kuba ku bakinnyi babiri ba Reg like Enoch ikintu cyambere uzwiho muri iki gihugu ni ugushuta
ko you are a sniper no muri warm up izivamo ni nkeya kurusha izagiyemo. Ariko twagira muri match nabonye ahantu hatatu uri wenyine ukanga gushuta ugashaka driving. Come on, take those shoot bro. No, nta muntu ubwira no, take those shoot bro. Shoots bro. Take those shoot Enoch, this is for you. Ara ahantu umva uri wenyine ukanga kuzishuta. The same goes for Espoir. Nani mwenye hayo kama unashutaka? No, sérieux. Ukabona nane ebyiri unakatala zishute c'est comment? Kama uzishute partage takasi ugani. Kama haushute zile 3 points Espoir utashuta kasi ugani. Je m'adresse à toi. Non, reba Juste asigaye zishuta. Non, Juste asigaye wanaza agafe kuruhande akagucoma. Shout out to you Juste, shout out umutoza yakweretse ko you can do it and right now confidence zawe ziri kuza kandi sigana shuta neza no kurusha nuze William Robin. Yego ubu umva you can be a future kabisa 3-pointer. Please Juste ibintu komeza working kuri shoot yawe rwose. Yakubise trap kabisa yakabaza karyoshye cyane kandi it was okay. Urumva asigaye abona playing time yiwe akayibyaza umusaruro. Yabonye mo 3 yatsinze nk'enye ahubwo enye. Urumva ni nk'eshatu ariko that was okay. Urumva bila na confidence ari kuzamuka. Shout out to you Juste. Kuzamuka ari kubona iminota ari kugira iki. So match igenda abafana batishimye cyane. Faraga bari bishimye kubera iki? Ni ibintu abasifuzi bakoze ko tubivuga ngo rago tuze ngo amategeko ngo zatubanze uwo muntu uvuga ngo umuntu irigaragaza buri tegeko rya buri mwaka iyo FIBA yasohoteye bro ndarisoma na n'ubu mfite PDF ubu nari bro inunuze Adonis yakoreye okirya abantu bose bibuka byonyine ku munota wanyu bari barangije segonda 40 barimo amanota 6 kipe irimo kugushyuhana. Yego nta manota menshi. Adonis nitumuzi nako bosi nitumuzi atsinda amanota 10 mu masegonda 40. Sibyo yakoreye aperi muri nuze muri phase muri rege ntago babishaka ko babikora. Adonis yamukubise take wana nko muri ari no kujya kuri dem ari we last defender. No batubona bimanaba sibura abasifuzi bara iyo call yagomba kuba intentionnel faute intentionnelle akagenda gashukana n'umupira ukabwabo. That nuko byagomba kuba ariko reka mubwire ibyo byari byanyuma. Reka nangire karta ya mbere byatangiye nta kibazo gihari. Urumva karta ya mbere nta kibazo cyari nanjye subiramo match mu bandi na gatatu subiramo match gatatu. Urumva karta ya mbere rege ari hejuru nta kibazo gihari. Umuhungu wanjye abona ntago bibaho. Hari umuhungu witwa Shema mu arbitre w'igikara mugufi. Uwo mugabo ndamushakaho bamukoreho investigation kuko iyi match kuno yayikinye bikamubwiza ukuri. Yarayikinye yarakuntu yayikinye birarenze cyane. Umambwira ku munota karta ya kabiri. Urumva karta ya kabiri umunota wa 9 asigaye umunota umwe n'amasegonda 53. Urumva Boisi urumva yarapenete bamukorera ikosa ijyamo amwimiki amwima veki. Urumva ahita navuga ngo irajya kurwana na delance ya shoot ajya ku ruhande. Ayibonye twese twari ara drivinze amashusho arahari. Abantu baze amategeko amashusho arahari. Ngewe I made sure buri shusho byose nariza tubyerekane mahanga buri shusho byose nariza ku munota bashyiramo banze nk'abasifuzi ariko yego byashoboka. Ariko deuxième carte umunota hasigaye umunota umwe n'amasegonda 53. Urumva Boisi yarinje arapene ariko driving ijyamo amwima agira gutya ahita arabashira ku ruhande. Uwo ni DJ. Urumva the same hashize nk'amasegonda nkangahe kuri the same karta. Urumva umunota wa mbe hasigaye umunota umwe n'amasegonda 46. Urumva ubwo aperi icyo gihe yahise ijya gutsindiriye. Urumva ahanga
Boasi nanone yarafekinze Nore amugwamo ahita shuta Nore atwara ntabwo yaguye muri space gusa n'akaguru ke yarakazamu Boasi agwa hasi mu maso ya Didier nta kintu yasifuye urumva bro ibi bintu bibaho koko ni na rumwe urumva kuri iryo kosa batanze uranaria bakubita hariya kuri Boasi bamukubita attack uziko aperi yari ifite amakosa atatu yanga bajya gutera amarangi aho ni kure yo ni karita ya kane rindira inandi muri karita ya kabiri ko muri kuba amakosa ntago barayuzuza nagarirance reka nkubwire nyene iyo yari muri karita ya kane urumva aho ngaho bamukubise umujye muri land space yiwe ntacyabaye urumva muri karita ya gatatu ku munota wa 8 urumva n'amasegonda 4 urumva bateye nani barashuse wa mu pivo wo muri rege urumva we na Nore bajya muri rebound Nore amushiramo akaboko urumva ni Nore itakubita n'akaguru aririza nyine sanze zite kandi none cyozo yarabirebaga nkagurikina sanze zite unde schema toujours intentionnel rero tanga ni anti sportif atarayimuhereza can you imagine urumva aho ku munota wa 8 karita ya gatatu urumva karita the same ku munota karita ya gatatu umunota wa 7 urumva 46 seconde bro byara Emile yaje aramuprovoka neza ikosa bro maso yanga kuri sifu ndavuga bro what is going on ndabyihutisha ko amakosa yari benshi ntabwo reka nshaka amakosa yijijishe byanyabyo ndabyihutisha ku munota wa hashiga umunota umwe n'amasegonda 43 urumva Adonis urumva nani yahaye umupira narababaye Boasi yahaye umupira shaka muri pen shaka gihindukira Adonis ahita yishira kuri ahita yegera shaka agonga shaka ahitarago bahita sifra charge bro ndavuga what the fuck is going on urumva noneho karita ya gatatu hasigaye amasegonda 43 urumva Boasi yibye umupira amashusho nkuko ndi kubivuga arari urumva Boasi yibye umupira mukama urumva ara driving nanone ajya kuri nani bamwe madelance bajya ku ruhande bamwe madelance kandi yatangiye amapo biri kugaragara na utera bro come on noneho kibabaje nuko Sheribe yari yatanze delance Shema araza aramukonvisinga urumva aramukonvisinga ko ari nani ari ku ruhande na cyaje cya intentionnel wa mupeti wundi barasifuraga yari yasifuye ko ikosa risanzwe aragenda nanone wo Shema Didier aragenda aramuvugisha ahita atanga texte atari wasifuye wumve kuno umugabo ngiye mukeneyeho investigation ikindi amakosa ya federation yakoze I don't understand dufite shortage y'abasifuzi cyangwa how come umusifuzi umwe uwo Shema ndi kuvuga asifira match ebyiri the same day no match n'uzeri ayisifu ni wasifira match ya Tigers asifira match ya Orion no this abafana bose n'abafana ba APR baravuze ntago tuzongera kugaruka mu kibuga abantu bari gutuma basket yacu nimwe basifuzi ngo murashaka making names I don't understand that you want to make a name uri kwica match yarayishe kabisa ku rwego rwo hejuru uzi ahandi bakorera APR itaruza amakosa ugasifura ikosa muri karita ya kane ntabwo APR iruza amakosa 5 uragiye bahari abafana yo amakosa kurekera masiko ataruza amakosa ko agiye kwera icyo agiye gutera lance abafana y'amakosa kiri muri karita ya mbere ya kabiri ya gatatu ntabwo baba bajya muri karita ya kane nibwo batangira abantu bafite amakosa 3 bakoze irya kane ntabwo APR iruzuza ukajya kubahereza lance gute ebyiri ukazibahereza none rero nabikwereka Boasi akakwereka dore ngibiri yari hejuru ukanga ukaguma werekana yuko decision yawe ariyo uri kubibona hano ari amabot cyere kutabibona bro yakoze bishoboka byose yari umukinnyi wa gatandatu wa APR and then ukambwira ngo urishimye ko APR yatsinze kama where is the shame no seriously what is the shame mbwira kuntu ubona byabaye kuriye nkawe nk'umumambre wa APR nk'umupresident wa APR nk'umufana wa APR like ukabona ibintu bibaye nka kuriya and then ukishima ngo come on
era match yari nabaje gasna no nimba I mean none se this is so sad ikangwiza ukuri ibi ngenda shaka ko no kuri pe uriya musifuzi bamukora investigation bamenye neza WhatsApp niba na ngomba baramu niba tatangira kusanctiona abasifuzi nabo ntago tuzabona shampiyona ikomeye nk'iyo twifuza ntaho tuzaba turi kujya ntago birisaba ntago bigaragara bamusanctione rwose abakinnyi bakoze amakosa bigenda gute barabasanctione n'aba equipe ngaye barasa none abasifuzi no come on this is the right match one mwime match zinga kwezi yego ibi bintu birakabije no serious ibi bintu birakabije cyane basigaye bara hari umuntu ambwiye ngo maybe it's because ngo they get amafaranga makeya nene akugira ngo rero nimbomva bagwemba makeya wabirivamo c'est ça wabireka abandi bana bashaka they want to make kagenda kora amakosa mu madini kagenda on experience akazasifura neza ndikuvuga abandi ba petit they want to make the name for themselves like yo wasifuranye n'umuntu nka uriya deja nawe amanota bari kumanuka kibazo rero amakosa yabaga bose uko ari batatu bagiye oya hari umwe wagerageza umwe none umeze nk'utari umusini ni wasifuraga game abandi bose bahagaze abasini Sheribe na Shema bahagaze what is going on no bro come on nawe nk'umuntu ushaka basket yatera imbere ibyo bintu biri normal kuko buri muntu wese azaza ataha none abafana ba Peno barababaye nimwe mutuma badoza amasura mabi n'umuntu ukora ibyo bintu rwose umva this is a shame should be a shame umva n'ukuri kandi biriya match n'ubundi aperi yari nayifite cyane why biriya bintu byose bikora ku munota match wari uyifite ndetse nimba bizaba muri ako nyine cyambere nuko rege nyine nuko nyine ayo maisida yabaye twari tubizi ko nyuma yaho yaje gukina neza yatangiye atari muri game neza Prince yaranje game ameze neza tsinda amanota Prince Muri ka defense kameze neza sharat kuri bo nyine turi kugenda dutanga ama credits nyuma yakinye neza Prince yakinye neza aranje match ari muri game wenda Abasifuzi nibo bakinye ikindi shout out to the coach kuba arakinishije message nayo yarakinye ura abapeti nkabariya ni future basket yo mu Rwanda kuna mpeti arakomeye ni future basket yo mu Rwanda cyane I was so glad kubona ura mpeti agiye muri tere agakora ka rebound noneho the thing I love about Boise nuko he understands young player. He's like, I was once like you. Like I was once in this position. So he's helping those young guys. I go helping Dodier. I go helping Sage. Shout out to Boise kabisa. Ako nyine nanuze na muhozi ya Jean de Dieu nawe afite amaze kugira ba point guard ameze neza nawe no gutangira kureba uburyo none nimba yinjiye muri game none abikora ubwo asiga ameze neza defense ni sawa offensive y'amashuti arimo kuyanakinga neza birimo kujyamo noneho arabura kakana noneho ko ka IQ kuri muri open kudaforcing amashati cyane ibindi urabona ko birimo kugenda biza bimaze kujya point guard benshi bazi ibintu kugenda bigiraho none ikiza cya Boise nuko bro he's encouraging those young players none ko bari mu kintu cyo confidence na play bro narabibonye ndabikunda kabisa uyu mupeti kabisa aza ahantu yaturutse akazamuka naho byatari kabisa nyuma rege no gushaka uburyo iranforce n'igashaka undi muskora mu gihe ntago yari layinga kuri Boise wenyine bakeneye umuskora cyane undi muskora umufasha niba mushaka ko nani bikina neza bakeneye undi muskora kabisa undi muskora abantu wa undi kandi muzarekite neza nyamureka muzongere kwibwa cyane that's keneye umukinnyi uzwi w'umuskora abantu wa undi bagati go give me a bucket turaho nyine nabwo ibi bintu aperi bikora mu basifuzi bacu hanga do you think izabitwara muri rege amene muri bane genda maze no kwiha kubera nakubeshya genda kurega bale mu match ndikuyabona let me say like seriously Mark Ray
n'umukinnyi wo ntabwo I'm sorry McRae already physically I don't think he's there. Wenda ibyo bizazamuka. IQ irahari. IQ irahari n'umuntu rwose wakinye basket no kuri level. Bigaragara kuri hejuru ariko bro physique kabisa ntabwo ariyo muyo bari rwose. Nimba umuntu angaha umuntu akakwirukansa udashobora no gukora behind the back ngo amaguru yawe afate. Urumva? Muri bari zaba ari ikintu gikomeye cyane. Nta mutipe wundi we sikimba nimba aravunitse nimba byaragenze. Atavunika. Bro hana ni ngo kurekita archive bro. Nimba mutari kureba bari. No kurekita archive. Zaka kanya. Haperi like they don't care. Kwa gatanu tuzarira. Haje ninde wavuze ngo aperi ni star at domicile. Kuko murashaka ibyazire bafate. Libagumeho. Bro muri muze muri mutsinde RBL, mutsinde Patriot, mwagira muri bari bikaba nabi. Is that what you want? Already aperi. Squad ifite akakanya. Diara n'umusenta mwiza ariko akeneye ndi musenta. Sibyo. Apana najyana ndi musifura. None Diara niyo musenta wenyine hari. Shafi ntago azagukina nuze ntago ari kuri rwe. Uretse ko Shafi atari n'umusenta. Kuri ngewe no power forward. Kuri ngewe. Ariko ashobora kugijama agakina mwana. Leave bare bro. Ngewe simbizi ngewe urabona uri kubona reba reverse reka nkwereke crush me ariko nge I have this little faith ngira mu bakinyi. I think Shafi yakina muri bar I don't know ntago yakina neza ariko iyo nimushaka he can play yakina tugatsindwa byo nta kibazo yakina yakina tugatsinda akamekinga agenda go facts tujye muri Maroc ibintu biri Rivers Hoopers Umunyamerika bamwita nimba ari Rafael ni muremure urumva ifite Olisemeka ifite undi mutipe wo muri South Sudan witwa nimba ari Olek Shimboro nk'ibyo bose n'abantu bagukinira power forward barebare bashobora gusimburanwa ye bagukina ari mu center bagukina ari power forward n'abantu batatu bose ari hasi na rebound nimwe bagufata bagira muri aperi bafite Diara okay ushobora no kumbwira wenda nuze Osborne is not a good rebounder nubwo ari muremure uzareba ama statistics yego you're right he's not a good rebounder he's not no muri equipe nationale bayibona no he's not n'ukuri ibyo n'ukuri ahantu hambere bazadukubaza aperi uzayitsinda ni munsi baba Diara zagufasha ariko nananirwa aperi yizera muri small ball ntago izakora muri Afrika we ntago byakunda ngewe aperi ubu ariko ngo baracyafite indi sport imwe ngo barayifite ikibazo bashobora kuzana umusenta ukumbi ariko dukambwiza ukuri aba bakinyi babiri ese nimba bakoze recruitment akiri ubwo tubona bazanya abakinyi bameze gutya reba man ba Divine Eki agiye muri Edouane ejo bundi none ejo bundi nibwo agiye bariye agiye kuzura McRae maze akwa mugani na Ike ntabwo yarari hari yakoko Divine Eki yarari hari none amayo ntiyazunguka kanga muri igihe cyose amayo yirirwa kanga amayo se yirirwa kanga weke ni byiza baradusiripurana cyo koze ukazana McRae ngo na ntande ngo na kolo niyo mpamvu bagiye kuzana archive bro yarakinye muri NBA ngo afite ring bro man umwakisha wake nimba reka nkwereke sibyo sorry nimba ikipe nka Al-Ittihad zibinyako ifite umusenta probably wa mbere muri Misiri bamwita Mahmoud urumva isigenda izana Majok Deng uvuye muri Olympique urumva ibyo bintu urumva kuna hasi bakomeye cyane bagushuta bagira iki ntabwo ushobora kubafatana rebound bafite n'abandi batipe benshi man baguma mu gutanze gute ariko again niyo mpamvu ngewe abantu bari kwita niyo mpamvu ngewe mfata option ebyiri buri gihe cyose maybe expectation yacu ya the buzzer pod iri hejuru surprise expectation ya kabiri hejuru ndashaka apel igera somewhere muri bo mugiye muri bo goals zabo ari participa gusa bravo aho ngaho ujya kinawe gereka nkwereke hegeje ugifata byashoboka je ndabikubwiye je ndabivuze nyine ibi nsanzwe mvuga nimba bararekisi barabatipe babiri
ari abakinnyi b'abanyafurika dusanzwe tuzi bazifite experience ya bale bande muri basoro diabato wa nta equipe urabona kakana ariko nacyo reba nibafite sport imwe y'umusenta bazazana cyangwa power forward umva icyo nakubwiye umuntu bazazana tuzumirwa twese umva icyo nakubwiye wabyumvise yes no wabyumvise ni wabyumvise ko expectations zaziba ziri hejuru yes gisubiramo maze kureba match ya peri bari abatipe bakina njye niyo mpamvu nakubwiye ko njye namaze kwiheba aperi tuzayifaniza biri mu Rwanda aperi itsinze rege igatsinda apatriote that's it rege turimo ko nta muscore ifite Jacques Bossi wenyine are you listening to me kuri bo gutsinda rege kuri bo they've reached the goal equipe yawe igeze kuri 95% recruit usigayemo sport imwe wenda twizere ko batabasinze umugabo ari kunyumva expectations zacu nzo ziri kuvuga right now we want apere twifuza ntago ariyo apere yifuza apere igomba gutsinda nani regi na nani na patriote twe turifuza apere izajya hari haruguru ikamakinga difference so I don't know patriote kuna yari yikuruje arimo umustar umwe wenyine ibaze wallahi ni baza yanyu nuko murabivuga gutya ngo mwari mufaratiza njye nabikubwiye njye nifite ubwoba nta ni Kigali mu kwa gatanu watureba ariko nkurikije kwitama bakoze ariko maranye mbisubiremo inshuro zingahe umupivu zaza umupower forward zaza apel ntago ikeneye gutsinda gutwara balle apel ikeneye kuba participa muri balle gusa iyo bya finale byanyu nibikize fa kuba Macray n'umukinnyi uze gukina pe mubwe n'ikindi ariko defense ishwi ntabwo afite defense yandi ateye nyine afite ka IQ nyine ko umuntu wakinye kuri level IQ irahari kuri level hejuru ntabwo bwagenda ariko physique man ya pass ashobora kwiguha yego ashobora gukora agafed kamwe agashuta kakamuna akagiyemo yego utumi distance rwose yadushiramo kibazo pe ariko se level ya bare kuwe mu defenseur listen ku defenseur nka espoir ntago ndi gushira espoir hasi nk'umukinnyi nkawe ugomba kumekinga difference agomba guca kuri Emile imbeho kamwica ariko Emile ari kumwe na mulokinga unahura na bino bitipe byo muri za nahura na bano batipe bo muri za fusira nako muri za Libya za Libya mureke nibwo bazabyumva neza ariko njyewe rwose wenda apere yanjye wenda ninjye wabaza expectation numva ko mwagira muri bare mukitwara neza u Rwanda mukarushira kuri mapa muri mwebwe nima mushaka gutsinda rata apere patriote na rege gusa that's on you rwose kandi mutubabare nimba twashize expectation zacu hejuru bikamwereke ukuntu bino bintu birenze uzi ko runani bavamo bari bafite equipe ikomeye kurusha apere cyane ibyo nabihagararisha na urunani rwari rufite Boissy rufite Dumbuya rufite Crawford Sebanyoni bafite Sebanyoni ariko n'abarundi bakomeye barandi upeti buguruka abo bonyine ne equipe ikomeye nuko bivanze ku nota wanyuma nyine bagahura n'ibindi bintu akamatch kandi bya n'ibintu bibaho ari gihe byabaho bro ariko mfite ubwoba nyine kuri iyo side nyine anyway ko bashobora no kurekita nabi kuri wa mwanya isigaye good luck kandi barekise nabi hari ahantu barekise nabi France zabikoreke anyway sinzo barimo guteganya guhashyira ariko anyway ngewe rwose apel good luck expectation yanjye ibiri hejuru yagiye hasi ngewe byararangiye na biragoye man ndi kureba BL hari araboro ngiye kibazo nta nubwo mba ndi kureba hano i Kigali gusa ngiye mba nshaka no muri South Africa tuzajyeyo byira tugarukire muri kare sibyo rata anyway reka twivugire kuri abakinnyi okay wenda tuzagira umwanya wa bare igiye kuza ejo bundi turebe abakinnyi twemerera amasport y'abanyarwanda bahari ninde umerita kugenda
tuzabiganira ariko iyo ni topic nziza tuzagomba kuyigaho tukareba na statistique tugakora imeta anyway nyine tuvuge kuntu urabona shampiyona gitangira Tigers nabi cyane tangiye nabi cyako njye nabikubwiye tu narimo kunarabikubwira nawe gatine equipe ko ufite abakinyi bakomeye bazagenda bamenyerana ubu rwose yabaye contenders kaza bizigomba kujya muri playoff ahubwo ni batareba neza ishobora no kubi ya gatatu ya gatatu naga ya gatatu byo kubera biragoye yatsinzwe mu match menshi rega mbere ngo Patriote yo ikintu igomba gukora no kwirinda kongera gutsindwa icyo kintu ariko Patriote sigaye mu match akomeye irakina na APR irakina na Tigers irakina na Reg kandi zose zitsinzwe niyo mpamvu ntabwo nshaka kureba Patriote kuko ari amatimu menshi nashaka kureba ariko Reg naje gusanga nta kibi yibwiye nayo iri aho ngaho Reg bayihuza na APR biri aho ngaho ariko kuhuza Patriote na Patriote na Patriote na Tigers byaba ari sawa yabari match up ya fresh na Reg na APR manu Reg nta kibazo Reg kuza na APR nari tatirukanka nta kintu tukareba ariko kuza na rumors iri hano hanze guhuza muri first round ya playoff ugahuza APR na Tigers nako yabiryoshye cyane think about it kereka mwene ukabivanze sinyeka bari abapetro muri Tigers man bari hungry man barashonje kabisa nuko inama izo mbaraga zo gutsinda pe batapfa kuzibona cyane kweri ariko habeti man barakomeye they need to put just one spirit down urebe kuntu barakomeye cyane mwene ukazabivanga oya nawe yari kujya man the more you win the more ubona strategy ukazabivanga Transformers zamwe nukazinya nzemera yemwe nugarago nyimwemera listen the more you win games the more tactics zihindura ku buryo you continuing ku winning games so your mentality arayifite you just have to believe in him kuko ntago waruzi ko yajya muri playoff yenuka ahubwo si yatajyamo byari kugenda bite ntago ameze nka UGB yatangiye neza ariko Yves akaba yarashwanye na bari abana yako bimeze kose ibyo byose mwenuka rusha UGB yarusha Yves kure na kure ariko nyine fa reka tuzategereze turebe gusa mwenuka zabavanga niko ngiye maze guflambinga inshuro nyinshi yarabikoze kuri Patriote kuri kera muri 2000 kombera 2022 ndumva yarabikoze arabavanga babura igikombe rero n'ubungu sinjya mwizera nyine wowe yugiye ku nkakuri ya all you have to do just n'umwaka ushize nabwo yarabibakoze you trust him muri finale you trust him izo data zose uzandika hasi nugira nk'eshanu and then umuvana amaboko for now you still have something byazakora uzi umuntu udakinisha n'abantu n'ubungu na Dani abarongera kumukinisha Dani nawe si man ibintu biri intano bya bigoyeranye cyane ntabwo ndi kuba ndavugira mu inuka cyangwa ndeba kuri perspectives zo yamaze disappointing nka gatatu kandi kuri Patriote wibona yuko harimo akaboko ke kabisa yo wishizeho umuntu ngo wabaye disappointed ni yakoze ikintu kizima you tend to forget ibyo yakoze so let's tumuheze kara benefits the duty ntacyo yimuhengeye ntacyo mbijije rwose I'm good with him I still trust in him kabisa kandi I believe iyi playoff azana ikina neza believe me naye nibyo rwose nanjye nkunda Tigers nkunda abajene bafite shora muri basket Suzuki sharat kuri Suzuki harimo n'inshuti zanjye nyinshi rwose muri Tigers ariko ikindi shout kwa president bose byo muri gukora byose kuri basket yacu ni byiza nubwo sometimes mugiye ariko rero ariko please challenging ariko federation yego ako kantu rwose ndabiza abantu benshi batabyumva ibintu like the good challenge when we say challenge like nimba twarakushize kugira umurongo wacu ugorore nimba utangiye kugenda gutya twakubaza impamvu umurongo utagororotse siko bimeze reka tuzabaze nk'umuntu muri federation bya byose abantu muri federation baratwumva hazagira nk'umuntu uza tubaza tumubaza impamvu
ikintu batekereza kutabona amafaranga nyine ku ahantu batekereza amafaranga. That's a good idea, like we are open, like buri gihe bino bintu turabivuga, ndatanga invitation nyine muri let's do it. Tanga invitation like people abantu kunda basket they really want to understand. Maybe tuvuga ibintu tutazi, harimo n'ibindi bintu tutazi wenda mwebwe, but we need someone wo muri akadusobanurira n'abanyarwanda bose badukurikira, tiva abakunzi ba basket bose badukurikira, kuko ni ibintu abantu bose bibaza, ntabwo ari ukuvuga ngo ni icyo nzi cyo niyo turimo kubivuga gutya abantu muri federation babyumvishe, like they bumva nyine ari nka disi ukuntu kubera ko nta makuru wenda dufite, ariko ni mwebwe niko kazi kanyu ko kuduha amakuru. Anyway bro, I think we are running out of time. Reka shout out again kuri iSmart, everything you do kabisa. Shout out kuri engineer Papi, Papa ameze neza kuri technique. Yeah, you have a big problem. Yeah, again, thank you ku bantu bose guys, comment, feedback turadukeneye cyane, aho twarengere twavuze something that is not true, please you will always be free. Yeah, comment down below. Yeah, go. Ikindi shout ku ba viewers bacu, ku audience, keep subscribing. Yeah. Share the videos, tuzamure imibare, basket nayo izamuke, basket nayo izamuke, and then abantu shaka dukorana natwe, you can also contact us. Ntacyo bitwaye wa mugani wega twe basket ni abantu bose iri global, ni abantu bose mushaka gukorana natwe, feel free kabisa to contact us. So nawe utaha rero muri ciao guys, bye. This podcast is brought by iSmart House, your best podcast agency in Rwanda.